Ehe itonde yikubite kugiti we ngo yagize iki ngo yashuka mu kiganiro ubwire kuri mu kiganiro nge ndi mu kiganiro winteshe umwanya urampfumura ehaha nimba yewe abantu bapfumurana ntago mbakunda aha nijugumira bro yego Bruce Melody oh sayari rimbye ngo ndakurya kinyuma tazi cyo bisobanura akinyuma nange nzakamushira kandi ndebe kabizi koko ninde Bruce Melody Again, shaka kuzamuhana ndewe zashaka kuzagenda tuyiririmba nako kinyuma nangahe wabukorera make amake ni ijana yo kujyamana n'umugabo eh amenshi amenshi ryibiri yewe kigali sinzahava nzahasazira nk'imbabura mu gupfa kwanjye bazanshingura urusororo niba atashingura urusororo kubera nta bushobozi bazanshingure muri mvirope bajugunye mu mazi bigende areka nizere komeze fresh reka nongeye mbasuhuze cyane mwe bwadukucyana kuri Eric TV amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mutuye hano mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara inye zigize igihugu tutibagiwe n'umujyi wa Kigali ushobora kutuye mu ntara y'Amajyaruguru Amajyepfo Iburasirazuba ndetse n'Iburengero bwayo aho waba uri hose rero mu bantu bari hanze muri diaspora utuye muri South Africa muri Afurika ku mugabane w'Uburayi no ku yindi migabane yose iri kuri isi ya Rurema mwese turabasuhuje cyane aka kandi kumwe n'umukobwa umeze fresh ni kumwe n'umukobwa umeze neza hano tugiye kugenda tuganda twibwira gatanu kuri gatanu uko bihagaze muri kubona ko ari kwiminyaminya no kwiminyaminya bimeze bite meze neza turagusuhuje cyane naye ndabasuhuje cyane abo kuri YouTube no kuri kumbuga zose ndabasuhuje cyane amakuru y'iminsi ko wari warabuze eh ntago naye narabuze kuko hari ibintu byinshi umuntu abarimo ntagaba ari seriye tu hajya bari seriye kanya gato akandi akaba atari seriye nyine umuntu aba yirukanka cyane ku buryo Kigali nta muntu wabona yicaye abicaye barakize tu kandi twebwe tuba twaravuye mu ntara tuje gufata tufite icyo tuje gukora mwebwe ubundi intara tuyemo ni iyi intara navuze intara ya Kigali se oya mu ntara iwe kavukire ni iyi kavukire ni mu majyepfo yego naho nahavuze ubu ngubu nanjye ubu bari kumbona ukuntu ndi gutwika Kigali bakavuga ati ho kandi wa mwana washi yageze no kumbona ngaho nimurebe ka kazi yaragakomeje koko twari tuzi ko agiye gukora kandi kazi none ageze no ku rubuga rwose none se akazi wakoraga ubundi ntakaye kera mu rugo njye akazi naje gukora njye nawe naje gukora akazi ko mu rugo noneho nkajya mbona abantu kabona se mu mabuja aragutoteza urakora ibintu byose saa kumuka byuka kareka zo mu gitondo bwiki zo mu gitondo naryamye saa yine saa tanu nise mu rugo mu ntara wakoraga iki njye mu rugo iwacu nyine mu rugo iwanyu waba ukora iki warigaga ugakora nyine ibyo mu rugo nk'umuntu mu rugo kandi ntabwo bakuvunisha nk'aho uri gukora mu kazi ko mu rugo ariko ahandi uri gukorera amafaranga nyine ariko nimba uri gukora amafaranga se ni ngombwa ngo bakuvune ngo bakwice rupfu rwa munuko reka reka ndebe iyo foto noneho iyo foto bari kumvunisha reka reka ntabwo byamva mu kazi ko mu rugo none se bamvunisha gute kandi barabonye nkuze wagakoze igihe kingana cy'ubundi nagakoze igihe gito cyane ubundi uhita kunyarukira mu kahese kwiki ibaze nawe reba nawe umukobwa rwose ubushyuhe buba ari ubushyuhe akata yirukanka ngo ngiye gushaka umugabo gati sheri mve nanjye nanarahiye usafuriya nanarahiye usafuriye kurusha ubuto buri mu isafuriye ujya heza kandi gushaka umugabo wavuye mu kazi ko mu rugo nyarukira gushaka umugabo cyane umugabo washatse muracyari kumwe umugabo nashatse si ubu ngubu ntawe mushatse rero ntabwo nabaho nyine narakubajije umugabo washatse akanya muracyari kumwe ntabwo turi kumwe kuko ntabwo ari ngombwa narabyaye turabyarana naca bayinge nanjye nca bayinge tuzahurira mu ijuru none tuzahurira mu ijuru nyine mwahuje mpa kuba afite umwana wanjye gusa ibyo bitubaho rega ubwo se ntabwo wamuhohoteye niba warajyanye umwana we namuhohoteye nonese ubu ngubu yaba ataramureze tubana akamurera tutabana sitori yawe ndumva ikakaye ndumva ikomeje ndumva ikomeye ubwo mu kazi ko mu rugo wakavuye mujya gushaka umugabo njya gushaka umugabo tu nonese nibyo byabaye akazi
gushaka abagabo byabaye akazi oya gushaka umugabo nyine naramushatse mushatse bona re kwigira ibintu bya danje nta ha ha ntagira ute ubwo so watunga umugore atamuhahira ukumva yuko nawe yagufata neza uko abishaka ujya kwishakira abahaha none se wagomeza uri mu mandazi bakakurabura none bakurabura i Kigali utamenye ubwenge harya ngo abanyabutare bavukana ngahayo Atatu. Eh. Aje ni mu majyepfo aja. Eh. Muri Butare. Eh. Butare y'i Nyanza. Yego. Mwa ubure abavukanye atatu. Nuko. Nacyo yabanje yasanze ndi mubi cyane kumurenza. Eh, buraye azi ko ampimye kandi giye ntagazi ukuntu meze. Eh. Ubusura nambayeho neza. Ukuntu nari ncupiye. Deo. Eh. Nyine ukuntu nsareba nk'isura. Nyine wa uri kuvuga ngo urabona mbayeho neza. Mbayeho neza kuko ukora ari mbayeho mbere ntago ariko nkiri nk'ubu ngubu nanjye ubunzaza nicara hasi nshima Imana mvuga ati aho wankuye ntago ariho nkiri mbere byari bimeze bite utaramira ukumeza aka kanya byari bigoye cyane wa muntu we byagushaka umugabo nuko ukuvuga ati ndarushatse rwose ariko se ubundi abagabo bafite nk'iyo nyungu nkawe ku mukobwa muto muto eh abagabo ni beza nanone ku rundi ruhande nanone bakubereye mubi nawe nyine barakureka cyangwa nyawe utazi ubwenge urabareka nawe ukigendera ariko se ubaka kanya wawe ubayeho kubera bo cyangwa ubayeho kubera wewe nje ntago mbaye kubera bo cyambere ni mu mutwe ariko nibo bagutunze barantunze kuko hari igihe mwahura n'umuntu gutya akaguha akazi urumva nk'ubungubu nk'umuntu yampaye akazi nk'umuntu twahuye gutya mu muhanda tu w'umugabo ntamuzi na nyatanze ariko ngo abakobwa mukiri bato ntabwo mukunda gukorana n'abandi bamama bagenzi banyu ngo mukorana n'abagabo reka reka abagore se bakumarira iki sibyo umunwa gusa ntacyo ntacyo none se iyo telefoni bo bari guhamagara barakumbaza iki ndabizi se nge nta bantu ushaka ko nitaba cyane abagabo bari kuguhamagara uzi ko hari umugabo ahubwo twahanye gahunda uri kugira vuba ahubwo se niye nigendere nyine nagaraga hari akazi nyine umuntu agomba gukora ariko hari n'akandi umuntu agomba gukora umuntu aba afite akazi ubuzi bwinshi umuntu agomba gukora nk'ubu ngubu ushobora kuba nteka kandi ntazi guteka nkabanzi n'akandi nyine nk'akazi ufite aka kanya nakagute akazi ufite aka kanya hari gahunda dufitanye n'umuntu uhubwo mu kanya weho nandeze n'umusore nyine aje kundeba rara ndi umuntu mubi se ariko reba kano gasura none se nakureba mu by'ukuri biragenda bite nawe arishima ubusa yashatse kuza kunda batazi yuko turi buhure cyangwa azi yuko ntacyo angamijeho cyangwa ngiye ntacyo mugamije nyine mu by'ukuri araza kureba iki araza kureba iki afite icyo aje kureba kuri weho mana yanjye mana ya kare ubuse reka mwibarize nyine mu by'ukuri akazi kagutunze n'akaka kanya akazi kantunze kazi kantunze se umuntu amamagara kumbaza ikira nyine se wa nyine mwitabe ntago mwitabye ariko ufite isoni nkaho yaba ari umugabo wapi ntago mwitabye kugira ngo amenye ibyo ndimo saravuga ko mvuye kumuca inyuma kandi atari umugabo wanjye ariko ngo abagabo b'i Kigali barafuha ngo umugabo nawe yaba atari uwawe aragufuhira arafuha da ubungubu nyine nawe ari kumpamagara azi yuko ubungubu yumvise nk'ubungubu turi hano avuga ati se ko numva ari mu bantu benshi kandi yambwiye ko ari mu rugo ubu ntago yagiyera ugasanga arafushye kandi ntari umugabo we nawe yongera kuguhamagara umwitabe ntago ndi buvuge none se reka nkwibarize muri uyu mujyi wa Kigali abakobwa iyo bavuye mu ntara kenshi nyine birabagora kugira ngo ndabona ari kumpamagara cyane hubwo ntusubira kumbaza iki koko ese washize silansiye ahubwo se nanjye sinzi ukuntu byagenze nanjye mbibonye ubu nyine nanjye ndikubwira ntushaka umwihore na ntushaka umwihore ndikubwira ngo abundi abantu bava mu ntara urumva bamara kuva mu ntara bakagera i Kigali ukabona nyine byo mu ntara byamuvuyeho ubunyacyaro bumuvuyeho ngo agiye kwisirimura akisanga mu buraya akisanga mu ngeso nyine zitari neza ugasanga ari kwicuza tega leta buri umugabo numva icyambwira wasanga yageze no mu rugo ngeza volume uzi ko ari umugabo yego
uzikariwe ni sawa shu wambuze ehe itonda yikubite kugitiwe ngo yagize iki ngo yashuka mu kiganiro nabwire kuri mu kiganiro nge ndi mu kiganiro winteshe umwanya kandi ubwire kuri mu kiganiro baby ubwire ko ari kumwe kandi kukumva naho uri itonda manze nkora ibyanzanye uko gushuka kwawe kwihorera ubwire ko ari kumwe bari kukumva ahubwo eh bari kukumva Njye ntago mva ku kiganiro ngo ngiye kuvugana nawe. Urampangahe sayo bari bumpe angana nayo wampa? Igihumbi? Ari ko kigane none niyo mpamvu mpakunda. Igihumbi. Igihumbi ntabwo se gihagije. Nijoro dore ko njora gusigiye 700. 700 njyewe nahuye n'ibisaza byiza nibyo biza akazi mwebwe muraba muri abana ntabwo muba muzi bijya imbere ariko nanjye nagerageza nkwishasha oya ntibibaho urama ibihumbi icumi ariko sheri nawe ntukajye untesha ubu ngubu koko untesha agaciro nk'umuntu ngo igihumbi gihaha iki ujya ngo uzimenemo se uyuzuze ntuzimenemo n'amabine uko ibyo biri murumva ari byo ngaho uzasubireyo rero ahangaha ni Kigali ujye umenya I Musanze ni Kigali ko bitandukanye inzu turayishyura kerekane wabona ari wowe wanjye hugo ushaka kunyishyurira inzu kandi amezi atatu ijoro ryose angahe oya uranyishyurira inzu gusa ibindi birangire ako nawe nahiye ndinze 15 z'ubwo nange nayibamo basi umva naye sinabuje kuryama aho wishyura ako ndagupfumura nange nimba nyinza ndagupfumura urapfumura ehaha nimba njyewe abantu bapfumurana ntabwo mbakunda gushyiramo kabiri nashyiramo ngurarangije oya ega mba naryohewe mba naryohewe shere gute se ariko wamusezeye ko amukupa tugakomeza ibyo turi gute ushaka kumbwira ngo njyewe umbese tega nikorera akazi uri kunesha umwanya ndumva wowe nta gahunda ufite uzasubira I Musanze kuko kwegangaye I Kigali ntabwo twaje gukorera igihumbi ntabwo aricyo cyatuvanye mu ntara tuba twarambutse Nyabarongo twambutse Nyabarongo ntabwo twaje tuje gukorera igihumbi Kigali uzasubira I Musanze wanyu tega nkwihorere ngaho bayi urwego rwenda rumenye urumenye gute se wari kuvuga ngo iki ehehe ntabwo mvaga se ko umugabo yahageze akambura ngo yishura ngahe igihumbi we igihumbi se ubu ngubu kigura iki noneho basigaye bakugura nimba ari ukubera igitoki cyahendutse kigura 200 igitoki se ehehe Kigali cyahendutse ikintu cyahenze ni n'umuceri ubu ni ukurya igitoki inyoroshya amabuno nyine urwego rwawe rwamenyekanye kwamenyekanye ibaze kuba wambaye umupira ukora ako kazi ibaze rwose oya n'ishari wanjye ariko ni ugusebya igihugu ugasebya n'abagituye oya ntabwo ari ukugisebya hari utabizi se ntawe utabizi ariko uzi ko nanyize ngo ni umuntu wenda hari ikintu cyiza ashaka kuvuga naho nibyo nawe nanyize ngo ni ikintu cyiza ariko nyine sanze yabivangavanze maze nkakubwira ngo wongeze volume ngo nongeze volume n'abantu bose babyumve rase nasoni wari ufite ziki eka reka hari umwana se ari hano ngo kugira ngo arumve ibintu bibi mwese se muri bakuru se ubu se niba warashatse umugabo ukabyara ubwo uzajya kuva muri ubuzima warashatse nk'abangahe biki
ntabo nzashaka nzaguma ndi single bro ndi single ngewe ariko ukorana nabo eh ubwo uzakorana nabangaye kugeza nko ku myaka 50 abagabo bose babaraba ababa umwami n'abagore bose nabo umwami eh ubusa wa ntago uri umugabo ko turi kumwe se oya ntabwo ari byo mvuze nyine abagabo bose uzabana nabo cyangwa se uza yewe nta mugabo nzongera gushaka nawe nawe nzaba ndi kuzino yese nzabaho gutyo ndi singo abagabo nakiza cyabo babona nyine mujoyinga tu ndaha bintu biba birenze ariko nyine hari ikintu ba none se niba bakuraho ubuzima bwa buri munsi ubwo urumva utazabana nabo gute kandi ubana nabo buri munsi reka reka ngenzaho ndi singo kandi nzabaho gutya mbayeho kubw'Imana kandi ngiye atari kubw'Imana sinabaho urumva ufite amateka akomeye kuva mu ntara y'amajyepfo muri Nyanza ukagera i Kigali ukahabyarira umaze imyaka ingahe utaragera mu rugo nta munsi ntajyayo ubwo iyo ugezeyo uganira n'ababyeyi gute bakubwira ngo iki nejo bundi narahavuye ababyeyi nyine mwaganire mute bakubwira ngo iki nyine bakuganiriza nk'umwana ntabwo bakuganiriza nk'umuntu nyine tu bakuganiriza nk'umwana wabo bakakubwira gutya impanuro kandi ntibaze ko i Kigali waciye ibintu byihorere noneho hano i Kigali n'ubwihisho bw'abakobwa benshi none uzarebe ko i Kigali ariho abantu benshi baba kurusha mu ntara ubu nk'amafaranga ukorera make ni nkangahe amafaranga nkorera ku bagabo jeza hari abagabo ngira nese uwo uri guhamagara uyu ni shera ariko nese mu gakiririkane kareka nyine kugenga mpiposho abanza akambaza ngati ngo ndamuha neza ngiki muha neza nyine umva umwari muri gukirikanya kuri phone ibaze gukirikanya n'umuntu kuri phone sivyo kandi ari ahantu nyine haba hari abantu benshi ubwo nko busanzwe nyine amafaranga ukorera ni nkanga amafaranga nkorera makenya bari ijana tu ijana giki igikeri ibihumbi nta igiceri si Kigali ubu ngubu nkawe Kigali si waba ugendera mu modoka kubara ibaza disi ubu suzi mfite inzu zingahe Kigali uzi ifite inzu zingahe Kigali kuvuga ngo bakwishurira ahubwo banyishurire nyine neza yabaje kuryama mu yo yishyuye kandi wasanga bashaka kwirukana ahubwo agomba kuza karyama kishyura inzu kuko ufite n'abapanga irega nanjye mbona uko nkomaho ejo se nzahaha gute ejo se naza azarya gute azarya amatari yese ibintu uri kuvuga rero sinzi ukuntu bimeze biracucika ibyo ndi kubaza ntabwo ari byo uri kunsubiza nakubajije ngo urabona wari uri gukirikanya n'umugabo kuri telefone ndakubaza ati amake waba ukorera ni nkangahe nangahe waba ukorera amake ni ijana yo kuryamana n'umugabo amenshi ry'ibiri bitewe nyine tu hari abantu b'inyatsi ubona batango reba nk'uyu nguyu ngo igihumbi gihaha iki ubusa wajya kuryamana n'umuntu w'igihumbi ubona uw'ijana kandi ngo ibitoki bigura desi niyo cyaba kigura ijana ntago wakorera igihumbi noneho umwana wamubyaye muri ubwo buryo umwana ufite umwana nyine umushari yaraje nayange ngiye kumusura ngwamo bihita bigwanamo mwatsa umuriro umve urashya koko uragurumana nyuma yo kugurumana ntabwo haje ubukonje haje ubushyuhe ahubwo nyuma yo kugurumana umuriro rwiki haje ubushyuhe umve bwagiyemo neza buhita buhana n'ubwe nyine aka kanya ubu si hari ubukonje kubera utakibana nawe ubu bwarakonje rwose ubuse nyine byaba bimeze nabi n'ubundi byararangiye nta kuvuga yaragiye nawe uragenda none ubu muhuye aka kanya akakubwira ati ndashaka gusura umwana wamwemerera musura hehe se abatamureze ukaza kumusura reka reka ubwo ni weho wiyimenya ni wowe wiyizi yes ndimenya nk'imama nk'ipapa buri kimwe cyose ntacyo musaba nanjye ntacyo ansaba rero buri wese amenye ibye buri wese ni ibye yego nkubaka aka kanya abo mu rugo bakubwira ati subira mu rugo uze nyine bagira icyo bakumarira nyine bakubwira ati subira mu rugo niyongere kugenda wabyemera ngume mu rugo mu cyaro se ngume mu rugo ntabwo naha mu cyaro kubera waba warabaye Kigali ukaba mu cyaro ntibibaho yewe rwose reba iyo foto nsubiye mu cyaro iyi sura yahinduka igikara kandi inzobe kandi ubushaka ubuyobe
ubuso wakubwira uti navuye mu cyaro meze ute navuye mu cyaro meze gute wavuye mu cyaro meze gute ndabizi se burayi wavuye ufite imyaka ingahe ubundi mu cyaro navuye ufite imyaka 12 12 nine 14 ubakakanjije ingahe 15 15 20 nita 20 nitanu nitanu ndi Kigali Kigali rega ni heza Kigali nayo niyo mpamvu ntahava nkuhasazira nk'imbabura pe ibyo bibaho uzaguma mpaka barashe umve si ibyo no kurasa bazanshingura harya ngo dusoro niho bashingura abakire oya Kigali y'umuntu apfuye bamusubiza mu rugo reko na rwose wajyumva barira koko iyo umuntu apfiriye hano muri Kigali ntabwo bamushingura muri Kigali adafite amafaranga cyangwa se udafite ubushobozi udafitemo ubutaka bakujyana mu ntara weho ngo uzashingurwa muri Kigali yewe Kigali sinzahava nzahasazira nk'imbabura mu gupfa kwanjye bazanshingura urusororo nibatashingura urusororo kubera nta bushobozi bazanshingure muri mvirope bajugunye mu mazi bigendera ariko ibyo bintu buriya ababyeyi babo barabizi nesa ninjya gupfa bazabimenya ariko reka mwibarize buriya mudugudu nk'ahantu buba mudugudu abakuzi cyangwa ubayeho nka no mu isibo baranze nkaswe mu mudugudu ariko rero ugeranyije n'uko uteye n'umupira wambaye n'amagambo uvuga ntabwo bihura gute se amagambo uvuga ni mabi cyane kurusha isura yawe noneho n'umupira wambaye ukaba mwiza ariko ibyo uvuga bikaba bibi ufite isura nziza uri mwiza n'umupira wambaye ukaba mwiza kubera na uwo nguwo n'uw'ishema ni ukwihesha ishema sibyo ariko wowe ibintu uvuga ubu se ntawambaye kandi nzi ko ngufite nkazawambara narabivuze hoho bituma yuko natazaba ntawambara nyine urumva ufite ikibazo wakabaye uvuga neza nk'umuntu wambaye neza nk'umuntu usa neza kuvuga neza kwavuze neza nta kindi kirengaho usa mvuze nabi ibaze nk'umuntu kuba uri mu kiganiro umugabo akaguhamagara mugakirikanya ibiciro none se atamamagara ko kwahanye gahunda yabura kumamagara gute kandi kwahanye gahunda kandi n'ubundi wari ukumbwira ngo ngureke wigende ahubwo gira vuba dore ndi gukerererwa mbese ni ukubera iki uhamagara umuntu muri gahunda kandi ufite indi gahunda kandi igihe yambwiye mbere ahubwo namwe murantunguye ndaza niruka ngira ngo murihuta ariko wari waratubwiye ko uhari ariko nyine ntago icyo gihe iminsi yose ntago ihora ari ku cyumweru uhari udahari ndebera mu maso ubusa nimba mpora mpari ni ngombwa ngo gahunda imwe ibe iyimwe nimba ndega byose n'amafaranga ariko nubwo uri mwiza nawe urakiriritse igihumbi igihumbi sha wakimbonyemo nyine bakimbonyemo ni uko igihumbi bagakora akazi kose none buriya ni uko batubeshe ngo make ni ijana ni kwa kwihagaraho nyine kw'inyenda iri mu giti kandi kiri guhirima oya ntabwo ari ukwihagararaho ubu se nk'uyu nguyu mbwiye igihumbi ntabwo nayanga mu gihumbi 700 buriya na magana angahe na 500 yayamu wowe ntasunagira ugasubiza reka reka ntabwo wanasubiza ra hari ahantu nigeze gutemberera ngo nimba bahita ngo kumubuga ehehe uba hadesa bakagura ifege ngo bakakugarurira ariko aho ngaho urabasebeje none ko ariko nabyumvise nageze kwatemberera mu minsi ishize aho ngaho urabasebeje kweli oya ntabwo mbasebeje kandi nibyo ariko buriya se nk'abantu mubihuriyeho byo bintu buriya twakubara mu ndaya twakubara njye ntabwo ndi ndangamirwa kandi ibi bintu yakayara bivuze ntabwo ndindangamirwa none ibaze indebe ariyo foto nawe ndindaye umukobwa mwiza nkanjye gusa uranabyankundira ntabwo byagukundira ubwo indangamirwa bisobanuye iki indangamirwa nyine ntabwo uri indaya ni umuntu ubikora mu mucyo se mu mucyo umuntu yubahishije ntushone tu ni mu ibanga rikomeye fo aha buriya nta kintu kiriya kubaho kibi bitewe n'abagabo we kareka ubundi iyo witwaye neza mu kazi ukora bagutwara neza ugiye kwiba barakuhendura ukuboko da abura nk'inzoga unywa zingana gute njyewe ntago njyanywa inzoga nyine ntago nzinywa cyane ariko bishobotse ndazinywa itabe aya tabe ryo ntago ndinywa tabe ntago narinywa pe nanywa ibindi bindi ariko itabe ibaza wamungana umuntu w'inzobe usa gutya akanywa ibiyobyabwenge akaba indaya ibaze nawe iyo foto noneho urumva ko byahita byikubitana na bya bindi bikata bihwana bikata bigwanamo ubwo se urumva bibaho
waba umusazi watusara ku musozi mu mujyi wa Kigali none se umwana umwitaho neza eh mukwereke se oya ntarwo wowe ntarwo wamenye kare nuwanje umunyere kutamuzanye uzaze mukwereke mu rugo ni karibu uraga mu nzu kwa Valentine n'umuzungu eh nanjye ni karibu ni karibu rwose ndagutumiye ariko na twebwe nago burase nanjye wanyishuza nkwishuza none se wabuje gukora iki Nuse si wambwiye ngo cyane icyo ushaka nyine nawe wa kuri telefone wavugaga ngo uyu muntu aje mu nzu yawe ngo arishura aho ya nago yabaje mu nzu wanjye kwishura ufite icyo ushakaho nanye ufite icyo ngushakaho it's okay ohe wanyishura none se wabuje kunsura nka kwishuza uko uje kunsura murakomaza nyina kwishura oya eh wazo kantura bisanzwe nyine tu aha Valentine iruka kurwana ajya ari numugabo Eh ya nge nago nyandikwana. Nese zo nkovu ziri mu maso. Nge mfite inkovu se. Reka reka. Ni iki se burayi cyangwa Ni iki bibiriko? Ni iki bibiri nafuka? Ariko ko kiriho. Eh. Uje ukibona gute? Ni ra mu kirori. Ese ntago nibona. Abura se iyo wibona ubona uri mwiza. Ah, sura nandi mu bikoko. Ariko ari wajyumba barera koko wagira ngo nsebye. Oya. Ntago ngira ngo nsebye. Nyine mbona Jewe ntunsebye nge ndi mwiza. Eh ndi mwiza pe. N'ababyeyi barabizi. Kandi barambyaye baburuzwa n'iki kubimenya. Wowe waba wabimenye ababyeyi bose ntibabimenye. Anko umubyeyi aba yarabyaye umwana akavuga ati uyu mwana wanjye azangirira akamaro azambeshaho neza mu gusaza kwanjye azansarisha neza. Nkawe buriya niko bimeze. Hari ikintu ubagenera cyangwa cyangwa uracyabagura na mituwe wasanga ubakiyikugurira oya ndayibagurira ahubwo bo ntago baba bakingura ahubwo nge ndayibagurira uvugishije ukuri ibaza umubyeyi wawe ndayibagurira banankunda kubi ariko wowe ukayikirara ahubwo babyara bakakubananira oya ntago ari ukubananira ubu ni ubuzima bw'ikigali nyine tu ubuzima bw'ikigali urabona nyine ko ibintu byawe ewana biba biraho nyine bisanzwe ukureba vision iri imbere ubona imeze gute gahunda yawe iri imbere uzakomeza mu buraya cyangwa uzabwira uburaya se ngende nakubwiye ko ntari indaya ndi indangamirwa ya danje kandi bihagaze wowe ahubwo uri kubyica ngiye nakubwiye ko ndi indangamirwa abantu bose muzazamo babonamwo indaya mbese suzi ko ibyo bintu bihanwa n'amategeko kuba uri indaya bihanwa n'amategeko se muri iki gihugu basanze ko ari Valentine ndi indaya reka reka uri indangamirwa ngiye nago ndi indaya nyine abantu bakora iyo mirimo ahubwo wowe ukunda indaya ngo nzikwereke ngewe se ufite aho ziri se none se ko numva wahare ku ndaya nagenda nkakwereka aho ziri da zinyereke nta kibazo none se ahangaha niho bazikora wazinyereka tukazisengera zikava mu buzima bwo apu ndazikwereka Valentina ngewe buri aya ni Valentina vava burase anga dore imbogo nawe yitwaga vava sha uyu shuti yanjye sha yarapfu imana ni ukuri ko imana imuhuruhuko ridashira yarapfuye birambabaza inde vava mushuti wanjye irindi ni dore imbogo dore imbogo dore ipanya dore burapfuye ryari ese ubuse nabyibukara akaririmbo ke urakazi se na nakamwe niyizi nose iyo wari uri kurimba niyi samuri imbogo gatatu dore imbogo dore ipanya dore ifuku na uri vava dore ifuku dore ifuku dore ipanya none yarayigendesha ariko bivuze yuko nanjye habura iminsi mike nkamukurikira ntawe sungura nahasigaje iki kubera igeze ese mushuti wanjye yarapfuye dore ifuku dore ipanya none nanjye ngo ni njyewe mu kanya ariko ngo n'ubundi abasitari basigaye bapfa kandi nawe njya mbona ukoresha tiktok apu ubu nanjye nimba umusitari cyane noneho nzahita mpfa oya nibyo abantu nyine bavuga ariko nyine ntabwo ariko bimeze nyine ni imyumvire iriho hano hanze apu nimba ari byo nzahita mbivamo ujye gukora iki ngume mu kazi nari ndimo n'ubundi indangamirwa none se ubundi naje muri ibi ntako ufite ndumva bigoranye ahaha biragoranye se gute hano ni Kigali bro bazakurabure wari uri kutubwira ngo abagabo bakubanye benshi kuri fone tukure kugende umve mwandeka rwose ndi kwihuta dore bantesheje umutwe dore n'ubu ngubu ari kumpamagara uri kwihuta ngo ugende baguhute bamute hendi isosi
Nase niwa uri gushirikanya n'umuntu ibikiro 700 1000 1990 ubwo urumva ko habura ho senkisi nuko bereke uri mwiza ukitesha gakiro guye ese ubundi mwiza kurusha abantuze babwiza abande yande nase bwiza kubwiye ko yindangamira uwezi gute se murabana giza n'umuhanzi ariko eh ndi bwiza n'umuhanzi se babwiza bose se babashijweho no kuba abahanzi gusa abahanzi ah na ba Bruce haha nijugumira bro Bruce Melody. Oh, so I didn't get on the Kuria King, you matters, Chavis. Eh, a task of so on. There's a king, you man, indeed. Nindirim, but they call a king. Now I was. No, that's the one which is of him. That could jack king, you man. There's an in jail. Oh, yeah, now you can go on the way. How could you? Abaye nagari ngiye akwera kukuntu bakarya da hese yirimye ngo ndakurya kinyuma gubundana ubwo nyine amaze kurya kinyuma itananirwa yapo ngo yaragize iki avuye kurya kinyuma nyine warugiye kuvuga ngo yaragize iki yaragize iki yaravuye kurya kinyuma arara bimunaniye atavuga ati ngo barananiwe none subwo ngubwo urumva yari kurenza hiki Bruce Melody Bruce Melody mukunda kubi umukundira iki sha nuko nyine aririmba indirimbo ariko nanone hayageza namwe ibintu ntazi nibihezi ngo ndakurya kinyumara akinyuma nanjye nzakamushira kandi ndebe kabisa koko inde Bruce Melody ngende nshaka kuzamuha nanjye ndebe nzashaka kuzagenda tuyiririmbana ko kinyuma turi kumwe kinyuma kwese turi kumwe ndebe koko kabisa Bruce Melody ariko abantu baragowe koko nawe kugoregweho nasenga kinyuma nshaka kuzareba ukuntu akinyuma bakarya noneho tunari kumwe visa ubu urimo sitani ahubwo ndashaka nimero ze ntazo waba ufite Bruce Melody urazisanga kuri cyano yiwe kandi koko ufite telefone wandikire kuri Instagram sinabonye ufite tashi se kuri Instagram abariho Instagram kuri YouTube TikTok hose abahari ndareba ko hari izo n'abafiteho ubundi rero murabure tu ngewe nshaka kureba ko yankorera ko kinyuma ndebe rwose turazifite ariko ntabwo twaziguha ntabwo mwazimpa ubaze umushyiri ubwo butahire ngo niki akinyuma tukongera tukanayishishura noneho tukahinduka serivizo mugakora akinyuma ubwo se yasohoka ntesunguyawakorana na Bruce Melody yasohoka yasohoka bitewe nyine nuko mwayishika bakazajya bayirebera mu gikari nkuko mwayikoze yasohoka ariko umenye ko afite umugore ko atakomera gukora iyo umugore asa ubu ngubu ahantu bari muri studio baba bari kumwe ariko none nese mwa muri kumwe ahantu hose se bari baba bagendana nkubu ngubu mfite umugabo ubu ngubu genda mfite nk'umugabo ntago abazeho ngiye nese muri studio hari icyo bakoreramo muri studio se batashye bacaye hajye yabaje muri yabavuga ati tukavugana nko kuri phone akambwa ati aje muri studio kandi atari hagiye agiye he agiye kureba nyine sheri kandi azi ko afite sheri mujye ngo ntabwo nigusobanukirwa agiye kureba sheri kandi azi ko afite sheri nyine ndi kukubwira ngo umugore we ngamugonga ngo kandi ngo umugore we bari kumwe naye ndagusubije ati ashobora kuvuga ati ngagiye gusohora nk'indirimbo kandi ataza hagiye kuyisohorera hariho ugiye gusohora ibindi se urasetsa kandi aribyo hoho azakurabura i Kigali abagabo bose ntibakajya baduteka imitwe ariko ngo i Kigali mujya mudahinga turya tudahinga kandi tukabaho neza kandi ndebera ubu se njye naje i Kigali nzi ko mu Kigali bafite imirima reka reka nari nzi ko nzaza nsohokana imbere ya kaburimbo kiranye kitikoraho none ndebera ubu ngubu ivumbi igenda kugera mu mutwe mana we reka tukwihorere ujye mu kazi rero umve mu rwose mwanantindi ariko munyihanga igihumbi nacyo ni amafaranga ntabwo wakikatira ubwo uyu mugabo agiye kuguha igihumbi se oya ntabwo nakemera nyine ngiye kumva ibyambwira wabo nagiye no kuntamo n'icyaka mfite sha byihorera kuri Heineken ya danje umve ya danje urakoze cyane kubana natwe komeza ubwe neza abadukurikiranye bareba indirimbo za Jeanne d'Arc kuri YouTube twari turi kumwe hajya nande na Vava Valentina Dorifuku
Dore imbogo, dore ipanya, dore ifuku. Okay, urakoze cyane rero, sezera badukurikiranye. Murakoze kunkurikira kuri YouTube, kuri TikTok hose njyaho, mujye mundeba kandi ndabishimiye, murakoze. Nawe urakoze cyane. Ngaho haguruka. Bye bye.